cyiza cy'ubutatu butagatifu ba Kristo bavandimwe, buri kimwe cy'ubutatu butagatifu turi guhimbaza impine y'icyo duhimbaza mu mwaka wose. Ubutatu butagatifu mbere na mbere ntabwo ari umunsi mukuru yongera ku yindi, ahubwo ni umunsi mukuru uhuza icyo duhimbaza mu mwaka wose. Duhimbaza Imana yigira umuntu, umunsi mukuru wa Noheli, tugahimbaza Imana idukunda cyane ikadupfira ku musaraba ikanazuka mu bapfuye mu nyabutatu y'umunsi mukuru wa Pasika, tugahimbaza umunsi mukuru twahaweho impano ikomeye ari we Mana Roho Mutagatifu ku munsi mukuru wa Pentekosti. Noneho ibyo duhimbaza mu mwaka wose hakaboneka uyu munsi wo kuvuga ngo burya bwose iminsi mikuru yose nta kindi duhimbaza, tuba duhimbaza ngo Imana turi kumwe. Icyo ni icya mbere cyo kumvwa ku bijyanye n'umunsi mukuru w'ubutatu butagatifu. Si umunsi mukuru yongera ku yindi, ahubwo ni umunsi mukuru tubwira ngo burya abakristo bavandimwe, Imana duhimbaza ni ubutatu butagatifu. Imana duhimbaza nk'ubutatu butagatifu, muravuga muti iryo jambo ntabwo riba muri Bibiliya, niko muri y'amadini bajya batubwira ati abakristo gatolika, abakristo orthodoxe, abangirikani bahimbaza ubutatu butagatifu bakavuga n'iryo jambo ko ari ritaba muri Bibiliya. Ikintu bitwumvisha cyane ni uko hari kwerekwa ibyiza by'Imana, uko Imana igomba kutwihishurira, ariko hari n'amagambo yo kubigeza ku bandi. Mu ivanjiri tugiye kumva mu kanya, Nyagasani Yezu Kristo yabwiye intumwa ze ati mugende mwigisha amahanga yose, kuvuga ngo mubabwire ubu buzima mumenye. Hari ubwo buzima babonye, hari n'uburyo bwo kubuvuga. Uburyo bwo kubuvuga rero nibo bwagiye bucura ayo magambo, nicyo bita teolojiya mu by'ukuri. Teolojiya ngo ni ukugira ikiganiro ku Mana. Ntabwo ushobora gucengera kamere Mana kuko ntibishoboka kandi uri ikiremwa, ariko ntibyakubuza kubigiraho ikiganiro. Ikiganiro rero uzagira ku Mana uzagomba gukoresha amagambo abantu bashobora kumva kugira ngo bagezeho icyo wemera n'uburyo ubyemera, ariko no mu magambo bashobora kumva. Nuko umuhanga Tertullian yavumbuye ijambo ubutatu butagatifu, Trinitas. Nuko uwo muhanga kandi yavumbuye n'andi magambo menshi adukoresha kino gihe ku buryo busanzwe nk'amagambo persone n'andi yose agiye yavumbura avuga ati ni gute dushobora kuvuga Imana yacu yatwigaragarije mu buryo bunyuranye ariko ari Imana imwe. Nuko rero ahimba ayo magambo ati ni Trinity, Sainte Trinité, ubutatu butagatifu. Icya kabiri tugomba kumva iyo tuzirikana ubutatu butagatifu ni ukumva ko hagiye habaho amakosa menshi mu mateka mu bijyanye no gusobanura iri banga rikomeye ry'ukwemera. Bikaba ngombwa rero ko iryo hame rigumya gutsindagirwa kugira ngo abantu batagumya kuyoba no kuyobagurika. Ubuyobe bwa mbere ni ugutekereza ko Imana dusenga ari eshatu. Abo ni abambere bavuga ati hari Imana Data iri hariya, hari Imana Mwana, Imana Mutagatifu iri hariya, ati ubwo ni Imana eshatu. Oya, ni Imana imwe mu batatu. Mu kanya ndabigarukaho. Ubuyobe bwa kabiri ni ugutekereza ko iyo Mana ari imwe yigaragaza ku buryo butatu bunyuranye. Kigaragaza nk'Imana Data, buke kigaragaza nk'Imana Mwana, kigaragaza nka Roho Mutagatifu, ariko ari Imana imwe igenda ihindagura amasura. Oya, icyo kintu cy'uburyo bwo kwigaragaza nacyo ntabwo ari cyo. Ni Imana imwe irimwo batatu. Reka duse nk'abinjira muri iryo yobera ku buryo dushobora kuryumva, kuko ntidushobora kumva Imana kandi turi ibiremwa byayo uko tubishaka, ariko dushobora kumenya uburyo Imana yatwigaragarije. Ni nako kumva ubutatu butagatifu. Kugira ngo dushobore kumva ubutatu butagatifu tugomba kureba uburyo Imana yatwigaragarije, ibyo Imana yakoze muri twebwe. Bya bindi nyine bita mu bahanga muri teolojiya ngo ni la Trinité économique. Donc ubukungu bw'Imana, uburyo Imana yaduhaye ubukungu bwayo, noneho uko igenda igaragaza ubukungu bwayo mu kugenda itwigaragazamo, ni nako igenda yihishura kamere yayo gahoro gahoro.
rero amasomo ari budufashe kuzirikana kuri uyu munsi mukuru w'ubutatu butagatifu nyine, irya mbere ni mu gitabo cy'ivugururamategeko umutwe wa 4, hari imirongo inyuranye bagenda baduha 32, 34, 34 kuri 40, ni ukuvuga ngo ni imirongo itubwira ngo twebwe abakristo nta rindi hanga rindi rifite imana ituri hafi nkatwe, kandi koko nibyo. Abayisilamu bemera imana imwe, ariko iyo mana iri kure cyane, niyo mpamvu kuyegera agomba kugenda uciye bugufi. Islam bivuga nyine gupfukama, kunama, kurambarara mbega, kubera ko imana iri kure yabo. Twebwe abakristo imana yacu yigize umuntu, iratwegera. Noneho n'imana yatwegereye nuko ifite ikidushakira, dushakaho imana, dushakaho urukundo. Ariko dushakaho urukundo ifite ikiri kutubwira, ni ukutubwira ko nayo ubwayo ari urukundo, ari ukubana. Umva, iryo somo rero rya mbere, nta hanga rindi rifite imana iyegereye nkatwe, nacyo tugomba gushimira imana. Paulo mutagatifu niwe warandikiye Abanyaroma umutwe wa 8, 17 kuri 17, ko tudashobora kumenya iyo mana tutabibwirijwe na Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu nuduha kumva imana, simvuga kumva byo kumvisha amatwi, ndavuga kumva byo kumvisha umutima, kumva ko umutima wacu uri mu mana. Twisha rero kuvuga ngo musige muvuga ngo Aba Data, kugira rero ngo dushobore kumva nyine ko imana ari Aba Data. Yezu mu ivanjiri aratubwira uburyo dushobora kubigenza. Ni iherezo ry'ivanjiri ya Matayo 28, batugeze kuri 20. Yezu aratubwira ati tugomba kugenza dute kugira ngo dushobore kwinjira mu butatu butagatifu. Inzira ya mbere atubwira ni ukuzamuka ku musozi ngo wubwe atwereka. Arabwira abigishwa be ngo bateguye kujya ku musozi ngo bazamukane nako bahurire nawe bazamuke bahurire na Yezu ku musozi we abarangira. Ntabwo dushobora kwinjira mu ibanga ry'Imana tutemeye guterera umusozi. Umusozi Aburahamu agiye guturamo igitambo agahuriraho n'Imana, umusozi Musa yazamutse bagahuriraho amategeko, umusozi umuhanuzi Eliya yazamutseho agashobora kubona Imana mu ikuzo ryayo, ariko ntasobanukirwe cyane. Wa musozi Yezu yatubwiriyeho itegeko rishya, aduha ingingo z'iterahirwe. Wa musozi Yezu yazamukanye n'intumwa ze akazijyana hejuru, akazereka ikuzo rye, ari kumwe na Yakobo, Yohani na Petero, abajyana ku musozi ngo muremure, Montabor, kugira ngo abereke ikuzo rye. Kuzamuka ku musozi rero ni ukwiyemeza kuvuga ngo ntabwo nshobora kumvisha Imana ubwenge bwanjye, reka njye hagati kwa nko hejuru y'ibyaremwe, none mu kubyitegereza mbone kugira akantu gato nshobora kumenya ku bwiza bw'Imana. Guterera umusozi kugira ngo ushobore kwegera, ko so umusozi ubonetse wose, ni umusozi Yezu ubwe yarangiye abigishwa be, ni umusozi Yezu ubwe aduhamagariramo. Umusozi rero turawuzi, uwo musozi ni Kristo ubwe. Uwo musozi turawuzi, uwo musozi nka Kristo tumusanga mu isakamento y'Eucharistia, aho tugomba gupfukama kugira ngo ashobore kutwihishurira aciye muri iryo sakaramento. Biratangaje kuko ngo abigishwa bamaze kugera ku musozi ngo bahise bapfukama. Mutagatifu Thomas wa Aquino yakoze impine ya teologiya yitwa Somme Theologique. Muri iyo mpine ya teologiya ngo yayikoze ibitabo byinshi byitwa impine, kuko yumvaga ari ngo ari bwandike ikintu abantu bose bashobora kumva, ariko kirangira cyumviswe n'abahanga bonyine, nako nabona ukure bari bangahe nyine. Ariko icyo yashakaga no kugira ngo ageze abantu ho Imana icyo ari cyo. Icyo gitabo yacyanditse ngo apfukamye, kuko kugira ngo ushobore kuvuga Imana bisaba ko upfukama, akaba ari kwihishurira, ntaba ari wowe wishyira imbere yayo, kuko umuntu nyine imbere y'Imana nyine tugumya kuba ibiremwa, kandi ugumye mu bintu byo muri iyi si, cyangwa ukagomba gukoresha ubwenge bwawe bwonyine, nta kintu kindi uziyumvira ku butatu butagatifu. Uzagumya kumva nyine ko ari bya bindi Jean Jacques Rousseau yavuze ngo papa nkakora amaji, bakavuga ngo rimwe guteranya ngo ni rimwe kandi ari gatatu. Ubwo ni ugushaka kumvisha Imana ubwenge bwacu. Mu guterera umusozi
Yesu ari kudubwira uno munsi ngo muzamuke mujye ku musozi, aba ari njyewe ubwanjye ubahishurira iyobera ry'Imana, iyobera ry'ubutatu butagatifu. Tuzabona iki rero? Tuzabona ko nitugera kuri uwo musozi tuzabona ko Imana yaremye byose mu butatu butagatifu. Imana Data nka rurema, Imana Mwana ariyo ikoreshwa nk'ijambo ry'Imana, Imana Roho Mutagatifu igenda itanga ubuzima. Tuzabona batatu bagiye gusura Aburahamu, utari ufite umwana bikarangira ahindutse umubyeyi. Ariko tuzabona noneho ku buryo budasanzwe mu isezerano rishya, aho Yesu agumya kuvuga niwe uduhishurira ko Imana ari papa we, Aba, akanatubwira ko azatwohereza Roho Mutagatifu wo gukomeza uwo murimo we. Ariko turi kumubona nyine atangira ubutumwa bwe, abatizwa mu butatu bwigaragaza aho ngaho. Turi kumubona nyine kuri uwo musozi maze kubabwira wa Tabora, turamubona mu izuka rye, aho izo mbaraga z'Imana Roho Mutagatifu amuzamura mu bapfuye. Noneho Kristo akatubwira ati yewe na Data turi umwe, kandi ngiye kohereza Roho Mutagatifu uzabagumisha muri ubwo bumwe. Bambwira ikintu cyo kubona ko Imana yigaragaza mu byikora, tukagenda tuvumbura Imana iyo ariyo duhereye ku byo ikora. Yigaragaje rero nk'umuremyi, yigaragaza nk'umukiza, inigaragaza nka Nyagasani utanga ubugingo, ubwo ndavuga Roho Mutagatifu. Ikindi rero iyi vanjiri twumvisha n'aya masomo tuzirikana none, ni ukumva ko niba uzamutse ku musozi ugapfukama, ntutekereze ko ugiye kugira ukwemera kuzuye 100%. Baratubwira ko n'abigishwa ba Yezu ngo bazamutse kuri uwo musozi, ngo ariko bapfukama bagumya no gushidikanya. Ntabwo bitangaje, ntabwo bashidikanya ko Imana iriho. Oya, ibyo bari batanabyibaza. Ibyo ni impaka zavutse nyuma muri iki gihe cyacu. Ariko ntabwo bashobora gucengera iyo mabanga y'Imana ipfira ku musaraba, ikazuka mu bapfuye, ikigira harimo ibintu byinshi batashobora kumva. Cyakora bagapfukama, turi kubona ari we, ariko ntabwo twumva byinshi. Ubwo dupfukamye kuri uwo musozi duhe kubyumva. Bamaze guhabwa Roho Mutagatifu nibwo bagiye kwamamaza, maze Imana ikerekana ko bari kumwe koko, bikoresheje ibimenyetso n'ibitangaza byakurikiraga uko kwigishwa cyangwa se uko kwamamaza Kristo wazutse mu bapfuye. Barimo bashidikanya rero, bapfukamye, mu ikintu Yesu yakoze ni ikihe? Ni ukubegera. Tekereza abantu bari gushidikanya kuri wowe ukarushaho kubegera. Tekereza umuntu uzi neza ko atagukunda ukarushaho kumwegera. Tekereza umuntu uzi wenda ko anakwanga ukarushaho kumwegera. Tekereza ibyo bintu, kurushaho kwegera. Yezu akarushaho kubegera. Uko kwegera imwe navuga by'Imana yacu, ko ari Imana nyine itwegera. Niba ari ishaka kutwegera, hari impamvu. Nuko byose byaremwe mu rukundo, nuko ituzanira urwo rukundo, ariko nuko ifuza ko natwe tuba urukundo muri iyi si. Imana igenda itwegera, yaje yigira umwe muri twe kandi igumana natwe. Iyo Mana igenda irushaho kwegera abantu, nuko nyine yifuza kubana, kandi kuba yifuza kubana nuko ari kamere yayo. Muri Gatisimu babajije umwana batese mu wa mwana we, ubutatu butagatifu urabwumva uti? Nuko wabigishaga ati ariko ushize atubwiye ko Imana ari urukundo. Ati kandi utubwira ko Imana idashobora gupfa, ko itagize iherezo, ko itazagira nako ntiyagize intangiriro, bityo itazagira n'iherezo. Utubwira ko twikore twagize intangiriro tukazagira n'iherezo, ariko ibyacu bikaba biri mu Mana kubera ko yaturemeye kudapfa. Ati yego. None se kuki utangira kumbwira ngo ubutatu butagatifu ni iki, kandi watubwiye ko Imana ari urukundo? Hari umuntu ukunda wenyine? Batubwiye ko kwikunda ari icyaha. Niba rero Imana itikunda, ni ukuvuga ngo ifite uwikunda, uwikunda ni uwo nyine babana. Nuko
ubutatu butagatifu nicyo ngicyo. Imana data itanga urukundo. Imana mwana ikakira urukundo. Urwo rukundo ruri hagati y'Imana data na mwana nirwo Mutagatifu Agusitini yise, yavuze ko ari roho mutagatifu. Ko Mutagatifu Agusitini hari ikintu gikomeye cyane yazanye mu myumvire y'Imana, kuko yabizirikanyeho cyane. Mu gitabo cye yise nyine ubutatu butagatifu, De Trinitate, Mutagatifu Agusitini yacyanditse amaze gusaza ngo cyane. Noneho yandikira mu nshuti we umwepiskopi aravuga, ngira ngo nkwandikire iki gitabo kuko imyaka yose natekereje ku butatu butagatifu, ndagira ngo nguhe ibyo numva ndi ku musozi n'Imana. Imana yagiye impishurira gahoro gahoro. Umusozi n'Imana nuvuga ngo wari mu isengesho. Mbega Imana yamuhishuriye gahoro gahoro, noneho ahita yumva ko Imana ari ukubana, la relation. Iryo jambo kubana Mutagatifu Agusitini yarizanyemo kugira ngo atwumvishe ko niba Imana ari imwe ariko ikaba igomba kubana, hari ukuntu umubano w'Imana uhoraho, wahozeho, wasanzweho, ari wo roho mutagatifu, kandi ikaba ifite ahantu uwo roho w'Imana yerekeza uwo mubano w'Imana. Kuvuga ngo mu bihe byahozeho, nako mbere y'ibihe no mu bihe bitazagira iherezo, Imana data irabana, ibana na mwana. Imana mwana ikabana n'Imana data. Muri uko kubana kwabo, uwo mubano uhoraho niwo roho mutagatifu. Roho mutagatifu rero akaba nyagasani utanga urukundo. Bavuga uti niwe rukundo. Imana data ibyara urukundo ikaruha mwana. Mwana akakira urukundo, ashimira data. Noneho roho mutagatifu agafata rwa rukundo akarudusenderezamo. Mwebwe kuri Pentekoste batubwira ngo aho bari bari hari huzuye urukundo, hari huzuye roho mutagatifu. Ubutatu butagatifu rero ni relation. Ubutatu butagatifu ni ukubana. Ubutatu butagatifu ni ugusangira uwo mubano. Ingero ni nyinshi, ariko kubanza kumva ko Imana ibana kandi ikaba yifuza kubana natwe, ngo twumve impamvu yaremye byose, ngo twumve impamvu yatwitangiye, ngo twumve impamvu igumya no kutwegera niyo twaba twakoze ibyaha, ikarushaho kugenda itwegera. Nuko yagiye ibona ko nyine mu by'ukuri umubano wayo ntabwo ishobora kuwiharira, igomba kuwugeza no ku biremwa. Ikaba yaremye muntu mu ishusho ryayo, tukagenda turushaho gusa nayo uko tugenda turushaho kuyegera. Ariko guhera mu ntangiriro, iyo Mana data, mwana, roho mutagatifu, turi mu ishusho ryayo pe. Turi mu ishusho ryayo, bigaragara nyine umubano umugabo n'umugore n'abana, ariko by'umwihariko bigaragara muri gatigisimu ya mbere na mbere twahawe, ni ukuvuga ikimenyetso cy'umusaraba. Na mbere y'uko ducengera mu mabanga y'Imana, hari ukuntu tweguriwe Imana, ukuntu twegurirwa Imana biciye mu kimenyetso cy'umusaraba. Guhera mbere y'uko tubatizwa cyangwa guhera umunsi wa batisimo, bama bacu batwigisha kuri ikimenyetso cy'umusaraba, iba umwanya wa mbere wo kwirekurira Imana. Imana data umuremyi wa byose, urukundo ruhoraho. Imana mwana yicishije bugufi ikigira umuntu, ikaza itugana, ikaba iri muri twe, ikaba ituye muri twebwe. Imana roho mutagatifu ihuza iyi si yose, ikayisendereza urukundo rw'Imana. Ubutatu butagatifu kandi tuburimo. Ibyo Yezu atubwira nyine tuburimo. Ikimenyetso cy'umusaraba amaze kuvuga, Yezu arabwira abigishwa be akoresheje inshinga nziza cyane. Nimugende. Nakabanze kubabwira ko ufite ububasha bwose nk'Imana nyine, birumvikana. Nimugende, mwigishe, mubatize, mutoze. Nimugende. Kuvuga ngo Abayahudi ntibaramenyereye kujya mu mahanga, ahubwo abantu bagomba kuza kureba ngo iryo hanga ari igitangazo. Yezu afite indi nzira akoreshamo. Nimuhaguruke, ariya muvuma, nimuhaguruke mu nyeganyege, ntimugumya kuba aho ngaho nk'ibitsima, mugende. Nimugenda mukagira icyo muvuga gito, ndagenda mbongera ibindi. Ariko nimuhabwa mukabibika ntimubivuge,
nyine bizabapfiramo. Burya kwigisha ijambo ry'Imana ntibisaba kumenya byinshi, bisaba gukunda Imana, bigasaba gukunda abantu. Iyo ukunda Imana bakunda n'abantu, ibindi Imana igenda ibihishura ubwayo, ikagenda ibikwigisha ubwayo gahoro gahoro. Guhaguruka bakagenda bakigisha. Bagiye kwigisha iki rero? Kwigisha icyo bamenye. Mwe navuze mu kanya ko ari uko teolojiya yatangiye. Ikiganiro ku Mana. Bagiye kugira ikiganiro ku Mana, bagomba kubona amagambo bakoresha abantu bo mu gihe cyabo bumva. Icyaduha ikiganiro nk'uno munsi dukoresha, ku buryo umuntu w'iki gihe ashobora kumva ubutatu butagatifu akoresheje amagambo y'uno munsi. Kandi ngo bakigisha amahanga yose. Hari bariyeri Yezu akuyeho. Umuyahudi yagumaga mu Bayahudi, none Yezu aravuze ati mugende mwigisha amahanga yose, mubabatize. Kubatiza ni ukuvuga ngo ni ugucengeza, gucengeza ikintu ukakibizamo rwose ku buryo cyose gihinduka bya bindi nyine cyacengejwemo. Gucengeza noneho ni ugufata umuntu ukamucengeza mu butatu butagatifu, ukamucengeza mu Mana Data, ukamucengeza mu Mana Mwana, ukamucengeza mu Mana Roho Mutagatifu, ku buryo we wese aba yuzuye ubutatu butagatifu. Niyo batisimu muri Roho Nyagasani Yezu yavugaga. Batisimu muri Roho ntabwo ari batisimu y'amazi y'inyuma. Batisimu muri Roho ntabwo ari batisimu y'umuhango. Batisimu muri Roho ni ugucengezwa mu butatu butagatifu, ku buryo nta nubwo ukeneye kongera kubusobanura, ahubwo uko wahindutse ubwabwo biba biri gusobanura ubutatu butagatifu. Amaze gushyirwa mu butatu butagatifu rero, ngo ikintu kindi asigara akora ni ugutoza abandi. Gutoza abandi icyo wabaye cyo. Ushobora kubatoza ukoresheje amagambo, ushobora kubatoza ukoresheje uburyo baho, ushobora kubatoza ukoresheje ingero nziza, ariko ikingenzi ni ukuvuga ngo ibyo nahawe si ngombwa ko byiharira, nanjye mfite gahunda yo kubicengeza mu bandi, yo kubigeza mu bandi. Noneho abemeye bakakira bwa butumwa, nabo ngo mbacengeze mu butatu butagatifu, ngo mbacengeze muri rwa rukundo rw'Imana, mbacengeze muri wa munezero w'Imana, mbatera ibyishimo. Yezu rero akanatwumvisha ati kandi ntimugire ikibazo, ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira. Ibaze ni kangahe utekereza ko Imana muri kumwe? Mbega ukuntu ari ibintu byiza kumva ko Imana yacu urukundo rutagira iherezo, Imana yacu yaremye byose, Imana yacu yaducunguye muri byose, iyo Mana iri kumwe natwe iteka ryose mu buzima butazagira iherezo. Imana iduherekeza mu rugendo rwo muri iyi si, Imana iduherekeza mu buzima no mu bibazo bikomeye n'ibiki byose, Imana idufata akaboko ikatwinjiza mu buzima bwayo, bikazatuma ku munsi wa nyuma w'ubuzima bwacu izatwinjiza no mu butatu butagatifu tumaze kuva muri iyi si. Iyo Mana koko ikindi tuyisaba ni iki? Ubwo rero ubutatu butagatifu ni umunsi duhimbazaho icyo twemera, ariko ni umunsi twemera kuba natwe intumwa z'icyo Imana yacu yadukoreye. Imana yatwigaragarije nk'urukundo, yifuza ko nawe uhinduka urukundo. Imana yatwigaragarije nk'umubano, yifuza ko nawe ubana n'abandi. Imana yatugaragarije nko kuvuka, nko kubyara, nko gutanga ubuzima, yifuza ko nawe utanga ubuzima. Burya ahari urukundo rwinshi, ubuzima nabwo buravuka, kuko urukundo rurabyara. Aho urukundo rubuze hazamo kwikunda. Bajya kubona ukabona umuryango nta bana ugira kubera ko buri wese yikunda, aho kugira ngo atange ubuzima abuha abandi, agahitamo kubwiharira akabwihambiriraho. Imana ni urukundo, urukundo rurunguka, nawe niba uri urukundo gerageza kunguka. Ni byiza cyane kumva ko Imana duha ububasha bwo kurema. N'ubu ngubu ndi gukora iyi video ndi kurema, kwishimira kurema, kwishimira kumva ko hari igishya winjije muri iyi si kubera ko Imana yakugize urukundo, ariho kwishimira cyane cyane ko uhinduka Imana
navuga nti mu gice cyawe ukaba usa nk'Imana, kuko nawe urema, kuko nawe ubyara, kuko nawe ukuza, kuko nawe ubana, kuko nawe utanga urukundo. Uyu munsi Nyagasani ari kutubwira ati ndi kumwe namwe, ari ukugira ngo tubyumve, twemereye tujye ku musozi aduhamagarira, kuvuga ngo gusenga Imana dupfukamye kugira ngo dushobore kuyumva, twaruka tugamije kuyisingiza, ariko ikirenzeho tukemera kuyakira mu buzima bwacu no mu butumwa bwacu, kugira ngo kuri umunsi w'ubutatu butagatifu tugumye guha Imana ibyacu byose, kugira ngo igumye kurangiza ubuzima bwayo muri twe, kandi natwe duhe kuba abahamya b'urwo rukundo ruyikomokaho. Iyo Mana dusenga kandi dukunda ibahe umugisha, ibahe no kugira ibyiza byose twifuriza kuri iki cyumweru cy'ubutatu butagatifu. Nibyo koko Mana, uri Imana Data nk'umubyeyi, uri Imana Mwana nk'umukiza wacu, uri Imana Roho Mutagatifu ng'urukundo rwasendereye muri iyi si. Girira ko tugutabaza uyu munsi, maze natwe duhindura urukundo, duhindura urukundo imitima yacu, duhindura urukundo kiliziya yawe, duhindura urukundo ibihugu byacu, duhindura urukundo mu bantu bose, kugira ngo isi irusheho kumenya ko ari wowe waturemye. Turagushimira ko watwihishuriye, turagusingiza rwose, turaguha icyubahiro kubera ko wigeze umwe muri twebwe. Ariko ntibigarukire aho ngaho, kora ku buryo ibisingizo tuguha Mana bituma turushaho gukumva, twirinde kuguhemukira no kugucumurira, turushaho kuba abawe koko ku buryo budasubirwaho, maze ku iherezo ry'uyu munsi tuzanahurire imbere yawe tukwamamaza, tugusingiza, tugushimira wowe Imana Data, Mwana, Roho Mutagatifu. Tuzabane nawe mu buzima buzira iherezo, tuzabane nawe mu buzima buzira inabi, buzira. Mana, turagushimira ko n'abacu bose badukuwemo ushobora kubiza muri ubu buzima bw'iteka twese twifuza kujyamo. Ngaho rero Roho Mutagatifu wawe wakuzuye Kristo mu bapfuye, ntabwo uri kutwereka ko iyo Mana nyabuzima turi kumwe, iyo Mana nyabuzima idukunda, iyo Mana nyabuzima ituyobora. Kuko turagusenga dawe nyir'ububasha, tuguhaye ibyacu byose, ubuzima bw'umubiri, ubuzima bwa roho, ibibazo by'ubuzima bisanzwe, ubukene, ubushomeri, ibibazo byo kubura urukundo. Turabyumvise koko wowe uri urukundo, kandi urukundo ni ukubana. Abantu benshi kino gihe bari bonyine, bafite ikibazo cyo kwigunga. Koresha rero izo mbaraga zidasanzwe, maze ubereke ko nabo batari bonyine. Mbigusabye nkwizeye kubera ko nzi kunyumva, kandi nkaba ngusabye ngo imbaga yawe yose uyihe umugisha, wowe Imana dukunda kandi dusenga, ku bw'izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.